twongeye kubasuhuza nshuti mukomeje gutaramana natwe buri wa gatanu. Cine Group baducira umugani muremure baturirimbira gakondo maze umuco dusangiye ukaduhuza. Uyu munsi mugiye gutaramana nanjye Sinuwera Twipominyo. Harabaye ni hakabe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigaye inka n'ingoma. Kera habayeho umugore n'umugabo babyarana umwana umwe bamwita Mbyayingabo. Bukeye nyina arapfa, ise ashaka undi mugore. Nuko mukasa Mbyayingabo nawe aza kwibaruka abana babiri. Yangaga Mbyayingabo cyane, agahora yifuza ko yapfa. Ntiyajyaga amugaburira nk'abandi, gusa Mbyayingabo yari umwana mwiza cyane. Yari umwana utagira uko asa, yari umwana ufite ikinyabupfura. Nubwo mukase yamwangaga, we ntiyaburaga kumufata nk'umubyeyi. Mukase wa Mbyayingabo yaje kubwira igisimba impyisi bari baturanye, ayisaba ko yazamwicira Mbyayingabo akamuroha mu ruzi, maze izina rye rikibagirana. Nuko mukase wa Mbyayingabo abohera udusaro Mbyayingabo n'abavandimwe be, maze aratubambika abohereza ku mazi. Maze abwira cya gisimba, uti Mbyayingabo nzamuha agasaro gahongotseho, maze uzabaza umwana ufite agasaro gahongotseho, uwo mwana uzahita umutwara umuryi. Nuko Mbyayingabo n'abavandimwe be bajya ku mugezi kuvoma. Mbyayingabo akigera ku mugezi abwira bagenzi bati dukuremo udusaro maze tubanze twoge, noneho tubone gucyura amazi. Nuko bose abana bakuramo udusaro badutereka aho ngaho ku mugezi. Cya gisimba cyari kiri hafi aho ngaho. Abana bamaze koga bahita bafata twa dusaro twabo, Mbyayingabo we akarakibagirwa. Nuko Mbyayingabo akigera mu rugo abwira nyina ati mama agasaro kanjye ndakibagiwe. Nuko nyina aramubwira ati cyo ihute ugenda ukazane. Nuko Mbyayingabo amanuka yiruka, ageze ku mugezi abura agasaro ke, abona cya gipyisi cyari cyicaye aho. Arangije arakibaza ati mbese ogoku ni agasaro kanjye wabonye hano? Nuko icyo gipyisi kiramubwira ati reba muri icyo gifuka kiri aho ngaho, niho nagashyize, nabonye mukibagiwe niho nakabitse. Nuko Mbyayingabo yunama agiye kureba muri cya gifuka. Nuko cya gipyisi cyita kimufata kimuzingiramo, kishyira ku rutugu, gifata inzira kiragenda. Nuko kigeze mu nzira kigera ku bahinzi bari guhinga ibijumba, maze kibwira Mbyayingabo uti rero wa mwana we ndashonje, ngiye kubabwira mbaririmbire maze uririmbe, dore ngiye ikijwi cyanjye kiririmbye cyabakanga. Nuko uririmbe maze mbone icyo kurya. Nuko Mbyayingabo arabyemera, maze cya gipyisi kibwira abo bahinzi ite se mwamaye ku bijumba nkabavugiriza inanga. Nuko abahinzi baramubwira ati banza udukomereho. Nari naragiye kuvoma n'abakayobe, nsanga amarumbi ararumbaraye, iranterura interera mu gifuka. Mwana ufite nyina wumvirije, mwana ufite nyina wumvirije, umenye ko Mbyayingabo yaguye kure. Nuko ba bahinzi bamuha ibijumba, akomeza urugendo agera ku bahinga ibigori. Nabwo inzara yari imwishe, arongera abwira Mbyayingabo uturirimbe maze mbone ibigori. Nuko Mbyayingabo arongera aririmba kwa kundi. Aho cya gipyisi cyageraga hose bafite ibyo kurya, yarasabaga maze akabwira umwana ngo naririmbe, maze Mbyayingabo akaririmba. Nuko baje kugera kwa nyirasenge wa Mbyayingabo, bari kwenga umutobe, bari gutonora imineke. Maze arababwira ati mwamaye ku mineke nkabavugiriza inanga. Bati banza udukomereho. Nari naragiye kuvoma n'abakayobe, nsanga amarumbi ararumbaraye, iranterura interera mu gifuka. Mwana ufite nyina wumvirije, mwana ufite nyina wumvirije, umenye ko Mbyayingabo yaguye kure. Maze barikanga. Bamaze kwikanga baramubwira bati ongera usubiremo, turaguha indi mineke yikubye iyo twari kuguha. Nuko cya gipyisi kirongera gikubita ku mufuka, umwana arongera araririmba.
nari naragiye kuvoma n'abakayobe nsanga amarumbi irarumbaraye iranterura interera mu gifuka mwana ufite nyina wumvirije mwana ufite nyina wumvirije umenye ko mbyaye ingabo yaguye kure. Maze nyirasenge wambyaye ingabo ahita akeka ko ari mbyaye ingabo umwisenge neza we uri kuririmba kuko n'ijwi rye yari arizi. Maze bahereza icyo gipyisi imineke kirarya, kimaze kwijuta barakibwira bati enda tuguhe akabindi ujye kutuzanira amazi, nugera hano kare turakongera imineke myinshi ndetse turaguha n'impamba izakugeza iyo ujya. Nuko cya gipyisi kibahereza ka gafuka cyari cyikoreye kiti mumbikire ndaje njye kubavomera amazi maze nanjye mumpe icyo gihembo cyanjye. Cya gipyisi bagihaye akabindi kamenetse maze kimanuka cyiruka. Uko cyamanukaga kigenda niko nabo bakuragamo mbyaye ingabo baramutunganya, maze muri cya gifuka barundamo ibikeri, barundamo inzoka, barundamo amabuye ndetse n'ibindi bintu bibi byinshi, barongera barazirika. Maze cya gipyisi kikavoma bimeneka, kivoma bimeneka, kivoma bimeneka. Nuko amasaha aricuma, kirangije kigira umujinya kirazamuka. Kibagezeho kirababwira navomye bimeneka rwose mungirire impuhwe maze mumpe uruhembo rwanjye nubwo n'amazi mbazaniye. Nuko baramubwiye bati turaguha umutobe unywe ugende ariko ntiwongere gucuranga. Nuko cya gipyisi kirababwira kiti n'ubundi nari nijuse ntabwo nongera gucuranga, urugendo rwanjye ni nkaho ndusoje, ubu ngubu kiriye umuhiga banjye. Nuko cya gipyisi gitunguka mu muryango wacyo, dore ko wari umuryango munini cyane, zari inyamaswa nyinshi ndetse ziteye ubwoba. Maze kiratangira kiravuga kiti mucane wa rugi nabahahiye, mucane wa rugi nabahahiye, mucane wa rugi nabahahiye. Maze izindi mpyisi ziza zihuta kureba iryo haho, zaje zifite amerwe menshi. Maze mu gufungura basanga harimo ibikeri, harimo amabuye, harimo inzoka byapfuye. Maze zigira umujinya mwinshi cyane, maze zihita zifata icyo gipyisi zihita zikirya. Nuko cya gipyisi birangira gipfuye. Maze mbyaye ingabo we baramutunganya, abwira nyirasenge uko byose byagenze, amubwira ko ari mama we wari wamutanze ngo yicwe. Maze mama wa mbyaye ingabo baramuhana. Mbyaye ingabo abaho kwa nyirasenge, abaho neza, abaho mu mahoro. Sinjye wahera hahera umugani. Nk'uko tumaze kubimenyera, imigani myinshi iba irimo inyigisho zitandukanye. Uyu mugani inyigisho twakuramo, burya umutego mutindi ushibukana nyiraho. Iyi mpyisi birangiye yari ipfuye, yari yatumwe kwica. Burya umwana wanzwe niwe ukura. Mbyaye ingabo mukazi yamuciriye akobo, maze Imana imucira akanzu.